Reka duhamagare Clara. Twumve ese Clara bimeze bite? Amakuru ameze ate? Clara ko barimo kumushyira mu majwi ko ashobora kuba yafungwa. Kuko nibyo bivuga ngo yaritabye ku wa gatandatu ribu. Nibyo ko? Urabizi ko byavuzwe. Ngo yaritabye. Allo? Yes, Big Man. Niriwe neza. Niriwe. Ni Yesu ashimwe neza kozwe. Byose se ko ari Yesu. Eya, ko no buri kwivugisha no by'Imana arabimeze bintu. Ese se ndi mu Kristo? Ah, byose? Eya, mu Kristo cyane. Eh. Mu kagoro bakaba papa ndi kumwe n'umuhungu wanjye witwa Chriso de Lion. Twari turi kuganira turavuga ati reka duhamagara inspector Karara tugire ibyo tuganira nawe umutasi mukuru so kra amakuru y'iminsi umeze ute kano kanya eze neza ndashima Imana n'abantu bake kubera icyo abantu bake kari ibyo bihari bigezweho muri abo bantu bake harimo nde nande harimo abiwanjye abiwawe ubwo natwe ntago turimo aha urakoze kutubwije ukuri so kra ejo bundi nabonye ikiganiro sinibukana nakibonye bavuga yuko ngo ushobora kuba waritabye ribu muri weekend kuwa gatandatu kuwa gatanu gutyo nibyo koko ziri mu nzu y'umuntu uwo muntu ufite amashusho yageze i Bugande yagiye gukora ibiganiro kandi biragaragara ko wagiye i Bugande hari ukuntu aziranye na Sabe mu myaka yashize yego nakubeshye urumva ese yago nawe yaba yaravumbweho atuye kuko nabyo ushobora kubyibaza uti uyu muntu wagiye i Bugande akamenya aho yagatuye yagenda ashaka kumufatisha kumufatisha kwa kundi nshobora kugushuka ngo reka nze nkurebe ariko mfite ikinzanye ariko ufite ikinzanye kuko uko byagenda kose arahazi arahazi azi karitsiye ari mu sibyo niyo wagira uko uvuga ati gutya na gutya nomo byo kwihisha nta bihari yego so ubwo urumva rero tujye kwinjira muri bintu mu bantu bari muri operation bamwe mutakeka gabe ndakwaba irimo nyuma yuko wenda isaga ibaye kuva cyagiye kera ushyira uvuga kugeza ubu haba hari umwe hagati y'abasabe haba ngwino wigeze ukwegera cyangwa se ngakwandikira message cyangwa ubone ngo bashaka wenda ko muhura mumere nkaho mwiyunga mu coco ibibazo byanyu oya kandi urumva ari ukuntu nge ni ubushize niko urabizi ubushize narabivuze nge abantu twaraganira ari naka voice nacishemo ejo bundi ari mu ijwi rya Sabe narabivuze ngenda nabaganiriza bari abantu banjye turaganira rwose ahubwo ni kumumenya ikintu ubundi hari ibintu umenya ngo wabimenye ukararupfuye rero njyewe hari ni kumumenya ikintu ahubwo abantu aho kugira ngo bakwegere cyangwa se bakubwire ngo gutya na gutya bagashaka ahubwo bo kugukomanyiriza kugira ngo ubure byo Karara twemere ko ari video zirindwi kandi muri video zirindwi bamaze kujya hanze video ebyiri bishatse kuvuga ko video eshanu zisigaye zirimo ibigize ibyaha zirimo kuba wazishyira nzu kandagaza umuntu hahandi burundu yandagara ari nayo mpamvu amakuru atugeza rawo yemera ko Sabe atubwira yuko Sabe ashobora kutaza reka nizere ko mumeze neza cyane aho mugiye muri imico byose bigiye bitandukanye brother umeze ute ameze neza bya cyane kabisa nta kibazo biragenda muri make ya biragenda kabisa everything is good okay yeah ni imvura iraguye wow akavura kago iraguye ariko iguye mu muriro yeah ni kwa kundi sinzi uburyo wabyita ni kwa kundi ushobora nko kuba ufite ubugari bwinshi cyangwa ufite umuceri mwinshi ariko ufite agasosi gakeya ku buryo ushobora ngo kumena ko gasosi ejo ntikanagaragara imvura iguye mu muriro ejo twari twageze kuri 32 ndakeka nabonye abantu barabiposinze cyane 32 kandi ubundi ntabwo bigiye guhaho mu rwanda biba bigoye ahubwo buriya Kimironko ntabwo yaguye cyane nshange inaha yaguye sabra yaguye nk'iminota nk'icumi ariko ari imvura nyine ifite imbaraga tekereza ku buryo wenda waba urimo nko kureba filime
ukarinda wambarira ekuteri kubera kutari kubyumva neza mu matwi. Joshua twavugana nambira ati meze nabe cyane. Yaguye. Ubwo nyine nabo itagezeho bihangane. Kuko Imana ni igitangaza imvura ishobora kubigwa hano turi. Yeah. Santri tari kugwa. So na tibika gwana itari kugwa. Sinzi uburyo bigenda. Ariko nyine bajya bavuga ko ibintu by'Imana ari amayobera. Niba ari amayobera nyamayobera niba twabyita iki ariko ibintu by'Imana bibamo ari uburyo Imana iba yabiteguye mu nyine cyane kandi ni na byiza cyane twizere ko n'abantu rero badukurikiranye bameze neza abantu barwaye n'icyo babwire kwihangana kubera ko uyu muntu arwaye aba afite ububabare burengeje urugero ni ukwihangana kereka amasengesho y'Imana nyine nayo akabafasha nta kindi nabwira kandi bakomeze bakomere bagira icyizere yuko wenda bazakira bihangane cyane pe kano kanya uri kurira ariko ntuzatungurwe ejo uri guseka kano kanya uri kubabara bitewe n'ikibazo ufite uri kurira yo kwarika reka tubivuge gutyo ariko ayo kwarika uri kurira sibyo ntago ntagaruka Imana yakwibagiwe ntagaruka Imana itagufite mu migambi yayo ahubwo nicyo gihe cyawe kiba kigeze n'ukuri buri nicyo gihe cyawe kiba kigeze harya usanga abantu bibaza ngo ngura umuntu ayisakira vuba ngo bigenze gute ni gihe cye yeah urakayisakene bigenze gute ubwo yahise mwerekereza aho ngaho kandi gusa iki bagihari cyo ibikorwa byawe akenshi nibyo bigukiza bikana gukenesha yego yeah ariko hari n'abantu bakora neza bakena yego ibyo ngibyo byo ntago mvuga ntago mvuga yenda ibikorwa bibi ndavuga ese witabira murimo uhora ushakisha sibyo yego ubukenye rimwe sibyo nejo ukayabona kandi ntuzibwire yuko uzakira byihuse ukire mu nzira ziciye ibusamo kora wowe ukore ntucike intege hari igihe bikunda tu ariko Kristo urabizi yuko hari n'umuntu ukora bikanga ya biranga icyo gihe cyane ntikiba cyagera cyagera vuga igihe cyawe none nimba tuvuga uri mu myaka 30 ukabona bitarakunda ariko wowe uri kwigereranya n'umuntu ufite imyaka yenda 45 urakoze iyo myaka 15 kurusha rero iyo ngiyo niyo nawe ushobora kuzageraho ukaba yenda nawe wageze ku rwego rwiwe Kristo urakoze abantu benshi bakunda kwigereranya n'abantu biganye nabo ugasanga ari nk'umuntu twiganye ufite imodoka nk'eshatu ufite ubuzima muri class ugasanga muzi bitotsi kubera yuko arahageze oya uryo uribeshya igihe cyawe kiba kitaragera niba inshuti yawe ifite amamodoka abiri wowe ukaba ufite nta n'amafaranga ufite yo gutega moto tuza uri muzabyuka ugiye kumva ari nk'umushinga uguhamagaye ati turashaka kugusinyisha kontra atari ko turaba tuguhayemo y'amezi nk'ane cyangwa atanu kujya kubona baguhaye miliyoni 20 mu ntoki zawe na ubuzima nubicunga neza buzahita buhinduka ikintu urubyiruko ikintu kigorana buriya rero ku isomo ryerekeranye na ekonomi ibintu bigorana kubona amafaranga ntago bigorana sibyo bigi kuba wakorera amafaranga ukayinjiza burya ntago bigorana iyo wakoze urayabona isomo rigoye cyane mu buzima ni ukugumana ya mafaranga winjije gushaka uburyo ukora ibishoboka byose ya mafaranga winjije akagoma mu mufuka wawe aribyo bijya bibi ari mvuga baje ndibajye bakunda kuvuga ngo kina n'umushare ko ntugakine n'akazi ariko nanone iyo mvugo dushatse nabwo yahinduka bakavuga ati wigira kimwe ukinisha hagati y'umushahara ntugakine n'umushahara ntugakine n'akazi ntugakire n'umushahara ubaha akazi byaba byiza kurushaho kuko yabavuze ngo kina n'umushahara ntukine n'akazi wajya ukora koko ariko nta n'igice kije na wasaye hari n'igihe ubusigaranye udufaranga duke ngo n'indege irashya urukumva
izo ni mvugo mbi ibyo bintu siko biba ku bantu benshi nange byigeze kumbaho uwavuga ngo numundi ngo amafaranga mfite ngo nago yagurikira ngo yagurikira banze Kigali nta kintu yamarira ni yaguramo iki ugasanga Krizo urabyibuka bigeze kunye ba telefone urabyibuka nimfite amafaranga menshi bro kubera iyo telefone urya ari henze nawe urabizi ni retrouve amafaranga yose naye amazi eh nagiye kugarura ubwenge ndabuga ati kuswe amafaranga nari mfite nari kubona mu telefone nziza so rero bro amafaranga ajye ubanza utekereze mu mutwe wumva uburyo wagira icyo yabyaza niyo byabereye hari nk'ibintu dukora mu buzima ugasanga hari nk'ibintu wakagombye kwikorera ariko ukajya guharinga umuntu ngo abigukorere ya burabirababaje kumva Krizo turi abasore ariko nta nubwo bibabaje kumva uri umusore uba mu nzu ariko bro ngiye ngo buriya ngo ntago uranateka ntago nafura ntago nafura urumva ushize umuntu uracyarindushye nawe uracyishakisha ariko muri twa duhumbi desa ngo aya ngiye ngomba gushaka ngo mpa veni uzayuza kumfurira uzayuza kumfurira uzubwi zo veni zo veni uzi savings buri kwezi ugasavinga veni si 240 imyaka 2 si 480 imyaka 5 miliyoni twigendere rero so ejo nibwo twagarukaga kuri nimero ya Sabe twamuhamagaye twamubuze kuri telefone naje kwandikirwa n'abantu benshi bamwe bambwira ko bavuganye nawe ba ameze neza mwakoze cyane ariko bamwe hari umugabo wamwanyandikiye ambwira ati ngewe Sabe nta kosa yakoze nta kintu na kimwe ushaka kumbwira kuri Sabe kikosa yakoze buriya rero iyo umuntu ahejeje ingumi uwo muntu ni iki ni umunyamakuru oya ni umuntu nyine ubukurikira ibintu nyine arabwira ati ngewe nyine turaganira ni umugabo afite umugore ntago mbizi ntago nigeze mubaza cyane karamufite bazamurongorera umugore niho azumva neza yuko nta kibazo gihe we yambwiraga ngo na kera ba sogokuru na ba papa oya baze bamurongorera umugore aho ngaho rero azumva agaciro kabyo cyangwa se azajye kubikora ku mugore w'abandi bamucakire nibamara kumufata uwo mugabo namara kumufata nibwo azamenya agaciro y'ibintu ari kuvuga njye namurebye mbona ari kuvuga ngo ni nka byahindi bavuga ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe urebye njyewe ntabwo umugani yawunciriye ariko narebye ari kumbwira mbona niho biri kuganisha so rero navuze ati uyu munsi ejo twagerageje guhamagara Clara turamubura turavuga ati reka duhamagare Sabe turamubura navuze ati tubanze tugerageze Clara tuvugane nawe sibyo ariko no ngingo tuza kuganiraho turaza kwibaza kamera ziri mu nzu y'umuntu uwo muntu ufite amashusho yageze ibugande yagiye gukora ibiganiro kandi biragaragara ko umuntu wagiye ibugande hari ukuntu aziranye na Sabe mu myaka yashize ntakubeshye urumva ese yago nawe yaba yaravumbweho atuye kuko nabyo ushobora kubyibaza uti uyu muntu wagiye ibugande akamenya aho yagatuye yagenda ashaka kumufatisha kwa kundi nshobora kugushuka ngo reka nze nkurebe ariko mfite ikinzanye kuko uko byagenda kose arahazi azi karitsiye arimo sibyo niyo wagira uko uvuga ati gutya na gutya nomo byo kwihisha nta bihari yego so ubwo urumva rero tugiye kwinjira muri bintu mu bantu bari muri operasiyo bamwe mutakekaga wenda ko haba irimo kuko witwa ejo Bosco nyine ko yerekanye ko n'umugabo atari umugabo usanzwe n'umugabo ugeze gukora mu nzego icyo kintu burya kirakonta no mu buzima tugiye kwinjiramo tubanze tuganire nabyo twinjiremo neza turebe reka njye ku murongo wa telefone amagara witwa Inspector Karara sibyo ariyo turamwita gutera ijyaze na cy'umuntu ubushake reka duhamagare Clara twumve ese Clara bimeze bite amakuru ameze ate Clara ko barimo kumushyira mu majwi ko ashobora kuba yafungwa kuko nibyo bivuga ngo yari yitabye ku wa gatandatu ribu nibyo ko urabizi ko byavuzwe ngo yari yitabye alo yes bigma yiriwe neza yiriwe ni yesu ashimwe neza akozwe
Je suis un homme qui a été créé. Je suis un homme qui a été créé. Je suis un homme qui So, kra, amakuru y'iminsi umeze ute kano kanya? Eze neza ndashimye Imana n'abantu bake. Kubera icyo abantu bake? Aka ari byo bihari bigezweho. Muri abo bantu bake harimo nde nande? Harimo abiwanje. Abiwa, ubwo natwe ntago turimo. Aha. Urakoze kuba utubwije ukuri. So, kra, ejo mundi nabonye ikiganiro sinibuka runa kibonye bavuga yuko ngo muri weekend kuwa gatandatu kuwa gatanu gutyo nibyo koko karega abantu subwo nibande niba ubundi niba inkuru yatangiye kuza muri ibu bamenye ngo yarangiye eh bayarangiye eh inkuru yaje muri ibu yarangiye ibu igomba kuza nyuma nyine mu nkuru zawe ibu isa nyuma nyine urumva bazi ko ari byo nyine biri bushitura abantu yego ako ari jambo ryiza nabonye murangira tere yavuze ryiza ngo ubundi ngo imbeba ifatirwa mu nzira icamo yego kakani barakavuze sinzi nakabonye gacicikani baba baramubajije iki eh bari bamubajije ngo hari abagabo bamwe na bamwe bategwa abana batari munsi y'imyaka 10 bari munsi y'imyaka 18 yatangira kuryamana nawe ugasanga bahise bahamagara inzego ati ibyo bintu murabizi nawe nuko yahisa musubiza ngo kumwereka yuko nyine impamvu bamugutega nuko baba bazi yuko icyo kintu usanzwe ugikora cyavuze neza cyane rwose. So, reka dutangire hano hasi ku nkuru. Wakoze inkuru, twese turavuga ati inkuru. Ese ubundi kra, ikibazo cyawe na Sabi, ubundi Chris aranyunganiye. Kuko bavuga ko ugendaho. Sibyo? Bavuga ko wowe umuntu ugendaho, nawe inshuro nyinshi urabibona. Ikibazo cyawe kimeze gite kuko umugendaho cyane ugushaka kugira ukuri kwinshi ko kuvuga reka nerekane ibyo umuntu akora cyangwa ngenda ku muhanda sinibaza ukuntu nawe namugenzo kuko nta n'ikintu byamarira ariko umugenda ufite yego na buriya none se abantu bakora inkuru ku bandi baba bari kubagendaho cyangwa hari nuko nge ntari bimenyereye batari bamenyereye kuvuga kuri ibyo bintu mu bundi mu buzima busanzwe yiri gukora inkuru ku muntu ntago buri kumugendaho yego ni inkuru nayo ndi gukora cyane ko rero urumva nagombaga kugaragaza ko inkuru nayo narakoze ari ya nyayo yego urumva rero ibyo bimenyetso iyo bibonetse se umuntu akabigaragaza mu gihe abantu babyatse si byo byiza koko ko abantu nabo batanyurwa so bishatse kuvuga ko wakoze inkuru ya mbere abantu benshi bagutera amabuye bavuga yuko uri kubeshya banyatse ibimenyetso ibana ndanihangana ndavuga nti ntacyereka niturize buri ibyo ari byose aba bantu azahita babireka ingo zibane mu mahoro nibere nyine uwo muntu banyise uvuga ibintu bitari byo abantu babane mu mahoro ariko iwanye ibintu byarakomeje se kandi abantu baranakwisura umuntu nyine uko uzi neza kutari we ni byiza kugoma kugaragaza ko ibintu wavuze ari bya nyabyo atari filime nk'uko abantu baba bari kubyita ngo badefende ibintu ko bavuga ko umugendo bigaragara nk'aho umugendo ukoze inkuru ya mbere ifatika ukoze inkuru ya kabiri ifatika nyine ikomeye ifite evidence zose zigaragara ukumva umuntu avuze atari ko kubera icyo umugenda ahubundi buri muntu wese agira amabi none se umva nkubwire big man ndakumva ugenda kuri yago oya ni wamukoze inkuru se cyane none se nyine niba umuntu ugiye kumufasha yego ni kikwereka ko niba wavuze ku bintu nawe bagomba kukuvuga reka nkwereke urugero rwiza njye ntanga kandi byumvikana uhere kuri ndimbati ndimbati kuri izi saha afite imyaka 50 n'ingahe harya n'itandatu n'irindwi ndakeka agira ngo afite imyaka 56 ubu ngubu iyo hatabone kuri ya mwaka umwe ubu ngubu yakabaye amaze nk'imyaka ingahe muri prison harya ubu yakabaye azava muri prison afite imyaka 80 ushaka cyane kubera iki kubera ko urumva yaramuvuganiye kandi ibintu Sabe yakoze kuri icyo gihe ntabwo yakoze ikosa kuko umwana yaramutakiye
amuha ubufasha. Yego. Rero ni byiza ko natwe niba turi abadamu twatwigisha Kongo. Yego. Ese kuki twabona hari izindi ziri kusenyuka kandi tujye dushaka kuzubaka. Yego. Rero ni muri ubwo buryo nta hantu ibyo bintu biba bihuriye abantu bagafata ibintu ngo babihuze n'abandi ahubwo wowe icyo utifuriza mugenzi wawe nawe ntukakifurize mugenzi wawe. Yego. Mu wundi mwanya reka dufate nk'urugero usanzwe uha platform abadamu baza kuvuga ibibazo by'abagabo babo. Yego. Nono reka no turebe Big Man yari afite abantu yakira bavuga ibibazo by'abagabo babo uko babahemukiye. Nono dute tubona Big Man nawe hari umugore we wagiye kuvuga ibibazo by'uko Big Man yamuhemukiye. Big Man azishima. Oya. None ni muri ubwo buryo rero twese tujye tureba mu mpande zombi. Igihe wibasiye umuntu cyangwa mugenzi wawe ni igihe wabikoze nk'uko abantu babivuga. Ngiye nta bushobozi bwo kwirirwa niruka ku muntu umukurikirwa. Si ibyo bintu urabizi ko byakunda kandi umuntu wanampaye ibyo bintu hari yarabyivugiye ko njye ntamukurikiye. Ngo si ibyo uwo mwanya nawe ubona ahubwo. So ugishyira hanze inkuru ya kabiri ejo bundi wabonye reaction mu bantu yarabaye iyi. Reaction impamvu iza. Urumva n'ubundi ibintu byose abantu bakwiye no kumenya. Kudefanda ibintu byabo cyane nibyo bituma biba bibi. Cyose niba uri kubyumva. Ndi kubyumva rwose. Urabona niba umuntu tuvuge wenda nerekanye Big Man yari ari kwinjira ahantu ndavuze nti Big Man ahantu wari uri kujyana agari heza uzabireke. Okay, wowe none ntabwo ubiretse ugiye kudefandisha uburyo ubushobozi ufite kugira ngo abantu baze kumvikanisha ko ibyo bintu atariho hantu wari ugiye kujya. Nuza rero gukomeza kubivuga gutyo uraza kugaragaza ko umuntu washatse kuvuga kuri ibyo bintu ari umusazi. None nawe aze kuvuga ngo niba yangize umusazi naye ndaza kwerekana ko koko ntari umusazi. Bivuza yuko Clara bivuza yuko iyo bataza kumudefanda na video ya kabiri itari kugaragara. Niba komeza kudefanda uvuga ko bagenda badefanda bavuga ngo ibi si byo ariko nibaza ko urumva habanje iriya video. Iriya video impamvu yabanje ndabonaga nta kintu itwaye nta ihitanakabije gutera impuhwe kuko iriya yo ari gusesera abona ko iteye impuhwe si byo. Yego cyane. Ariko hari ukuntu iriya yo wabonaga ko yego umuntu ararwaye yari yatanze itangazo ko arwaye. Nibyo bintu abantu bagomba kumva ariko ntigeze basobanura ikintu arwaye. Siko bimeze. Rero nyine nagombaga kuza nkabwira abantu ati impamvu yababwiye ko arwaye ni iyi ngiyi yaravunitse. Yego. Oh, okay. Ukerekana na proof yerekana koko yavunitse. Koko yavunitse koko. Abantu rero bagenda bakora inkuru bagereranyije na bya bintu bya bihe bya mbere. Ubwo rero uko abantu bagenda bavuga ngo noneho ko yavunitse ese ni hehe agwa. Yego. Ubwo naho habonetse. None abantu batangiye kuzana n'ibindi ngo barashaka noneho kuranga ibintu ngo biri kumwe n'ibindi. Yego. Urumva atari ikibazo. Yego cyabari ikibazo. Ese ubundi mu by'ukuri Clara hari ama video angahe pe tubwize ko ayo wabonye nangahe wowe ubwawe yibonye n'ishusho wenda rwose yaguhaye ibyo Rwanda ararindwi ko amana urumva we ku giti cye nibaza ko ari uzatuma ibyo bintu gusa hari video umuntu adakwiye gusohora hanze. Nesira hari ko kwenda reka iyo video tudakureye gusohora irahari uvugisha kuri ka ariko se ko buri gihe muvuga ko ntabi hari gutuzabigenze gute ndi kukubaza wowe yarayikweretse nda ntazo yaguhaye irayo nyine n'iyo video nyine irahari meze gutyo nyine kuko nanange hari video wa mane waza niki sinyisohore pe irahari noneho oya ubu ntago hakirimo ngo yampa nge yumvuga ibyo mfite na kwisobanuza mu gihe byaba ngombwa. Irahari utashyira hanze wowe ubwawe bitewe n'indangagaciro zawe ariko rwose ubundi kintu kimwe kibaho nuko abantu bagomba kumenya agaciro kabo bakamenya aho bagomba kujya n'aho batagomba kujya. Ikindi mu gihe habaye ikosa bakemera ko ibyo bintu byabayo bagahinduka kuruta guhangana ngo zanibi kuko abantu n'ubundi bari kwaka izo video ntabwo bamukunze ahubwo baragira ngo bamunyegere inyuma noneho byitirirwe nge baze bivugisha babidefana ngo noneho mu kibazo
urumva niko kundi bakoshya ukagera ugatanga iyo video nimeze gutyo ukagera ukumva umuntu ngo turavuga ko kubyo karara yavuze yego ngo njewe ngo nje kusobanura ngo nibyawe yego ngo nje singe ngo ndavuga kubyo karara yavuze ariko mu byukuri ko kwa umuntu uri kuvuga kubyo karara yavuze we yabishize se nabivugeho yego ra none se ubundi kra nyuma yuko wenda isaga ibaye kuva cyagiye kera ushyira uvuga kugeza ubu haba hari umwe hagati y'abasabe haba ngwino wigeze ukwegera cyangwa se ngakwandikira message cyangwa ubone ngo bashaka wenda ko muhura mumere nkaho mwiyunga mu cyoci ibibazo byanyu oya kandi urumva ari ukuntu nge ni ubushize niko urabizi ubushize narabivuze nge abantu twaraganira ari naka voice nacisheme ejo bundi ari mwijwi rya Sabe narabivuze ngenda nabaganiriza bari abantu banje turaganira rwose ahubwo ni kumumenya ikintu undi hari ibintu umenya ngo wabimenye ukararupfuye rero ngewe hari ni kumumenya ikintu ahubwo abantu aho kugira ngo bakwegere cyangwa se bakubwire ngo gutya na gutya bagashaka ahubwo bo kugukomanyiriza kugira ngo ubure byose okay kwa kundi ahita avuga ati ibingira bikoreshwaga na interinete ari gukore yego interinete reka wenda mwibye interinete aho kugira ngo akwegera kubwa ati wamfashije yego impamvu ari impamvu yamenye ibi nitumwima ibi nibi cyangwa se nidukora ibi nibi abantu nitumukomanyiriza abanaba turaza kuba tumurangije ariko nge rero ahantu babera abantu nyine bayi ntabwo nge ibyo bijya bihanga reka ntabwo bijya bikanga ikintu cyose bazaka bagomba kukibona urashaka video yasimutse yego irahari urashaka ese video ko avuze ngo uyimurayi muri ibi ko kurabizi ko bihari yego birahari ibintu nk'ibyo ukaba ari byo bintu nyine ubuzi neza ubu hari abantu bazi gukora ama operation reka ngewe nzanga bivuga gutya ni atari narumiwe ngewe ngaho gira ubutumwa basi ugenera abantu ubutumwa ngenera abantu ngewe nuko abantu babakwiye kugira ibyo bavamo bakagira n'ibyo nyine bigisha abantu ariko ukabusanga nabo ariko bameze twigisha ibintu ariko natwe ariko tumeze niba twanakosheje kandi kubera ko birashoboka mu isi kwako turi abantu ariko duhinduke ntitwumve ko kuba umuntu yavuga ku bintu byawe wowe ugomba kubigira intambara kandi nawe mu gihe wavuze ku bandi ntawe bigize intambara yego ariko ejo bundi umugore wa Sabe nagiye kubona rapostinze kari akantu sintwara uriya mugore ntwari ku rugamba se nyine like kuvuga ati byavuzwe byose biri muri social media biriya ni nabyo dushaka biriya ni na byiza ntabwo twebwe icyo dukora ari cyo gutuma abantu batandukana ahubwo iyo atabimenya nibwo byari kuba bibi kurushaho sibyo ni byiza ko ntabwo ari ngombwa ko umuntu niba agize ibyago runaka ugomba kumusiga kuko no mu isezerano dusezerana baravuga ngo ukunda umuntu mubi no mu byiza rero byari kuba bibi yasimbuka hariya agapfa nibwo ari kubabara ariko ubu ngubu ni arashima Imana ko ari umuryango umeze neza kandi koko nibyo nta n'umuntu ukwiye kubinyomoza ahubwo abo bantu bashaka umuryango we mubi nibo tubikwirukana tubakuremo wewe wari ugamije muri make ko bisubiraho bakaba bagasanga abagabo babo abandi bagasanga abagore babo oya icyo tugamije ni ugukosora nk'uko nabo bakosora abandi niko bimeze tugomba gukosorana niba nanjye Clarisse ndi mu bintu bibi ukaba umbonye aha n'aha muri loji ni urugero kandi ukaba uzi neza ko mfite umugabo ngwino umbwire nintumva ubutaha uzazane video uvuga uti ariko Clarisse wirirwa werekana gutya wigisha gutya murabona aha yari avuye he n'uyu muntu njye naranabibemeye ndababa mujye munazana na video kuruta babandi bavuga gusa bari kubeshya
rero Clara ni ubuhe ubutumwa waha inshuti zawe abahoze ari inshuti zawe kuko ejo bundi nabonye aka video rwose kacecekanye muri kubyina muri mono kubyina ubona ko ari ibintu byiza ni ubuhe butumwa aka kanywa babagenera ese nimba na butumwa mbafite nimba no kwiyunga ntago byabaho na butumwa mbafite urakoze imane guha umugisha Now, Clara, no munyabwenge mu cyane aravuze nta butumwa nkufitiye kuko ashobora ubwo butumwa ashobora kubutanga bibi abukoreshwa n'amaranga mutima bafite kanukanya ugasanga isakura nk'ikintu kibi atari yateguye. So twinjire rero. Clara twemere ko ari video zirindwi kandi muri video zirindwi amaze kujyanze video ebyiri. Bishatse kuvuga ko video eshanu zisigaye zirimo ibigize ibyaha zirimo kuba wazishyira nzukandagaza umuntu ha handi burundu yandagara ari nayo mpamvu amakuru atugeza rawo yemera ko Sabe atubwira yuko Sabe ashobora kutazagaruka gukora ibintu ibivugwa izo video zirindwi zigiye hanze aho Johnny ntiyakurikiranwa kuko Clara we yavuga ati ngiye narazihawe wazimpaye nguriya na wazikoresheje yashyirwaho icyaha cyo gukwirakwiza mbere na mbere video yeah. Video ngira ngo sinzi nimba hari itegeko ryiyeze risohoka ariko banza rihari yuko nimba babyita nimba ari cyber stalking ibintu nk'ibyo ngibyo byo gutega umuntu amakamera ya ngira ngo bishobora kuba bigize icyaha sibyo ariko kuba byajya hanze ntekereza ko ntaho bitandukaniye naziriya zasohotse kuko naziriya zasohotse nazo ziri mu bigize gufata umuntu amashusho urakoze yeah. Ariko nanone zasohotse nta kintu gikomeye twavuga kirimo kuko kugwa n'ibintu bisanzwe kuba wasohoka ukagenda kuri n'ibintu bisanzwe tekereza nk'ubu ngubu ugiye kubona video ya Sabe oya tureke urukoza soni ageze muri ya saro yamara kwicara ukajya kubona fashe ishati gutya kari agapira ahise akuramo asigara n'igituza gusa gutya regana iyo video ntago itaye urukoza soni n'ubwo umuntu wa mbere waba babonye gatuza ke ariko ake n'ubwa mbere kaba kagaragara asaba kagaragara bo babiki oya ariko krizo shobora kugashyira hanze mbishaka nshobora kuza gukorana ikiganiro namba ya gatuza mbishaka ariko buryo wowe uje ukagashyira hanze ntabishaka ntago ubukoze cyase erega buriya biterwa burya biterwa n'ibyaha yende uvuga sabasha kujya kurega nawe bakajya kumurega none ari naho ari naho umugabo w'ino sibyo nawe ashaka gutanga ikirego mbere basangarana gitanga sibyo ko kano kanya nica abantu benshi ari kuvuga ati Zabe aharamutse agiye kurega nawe bakamutangira agasanga hari ikirego kivuga ko yasenyura urugo rw'abandi byagenda aho ngaho rero urumva yuko naho byaba ari ibintu birebire sibyo ahubwo ibintu birakomeye cyane urabona yuko hakwiye umuntu w'umuhuza yego kuko yenda tujye tunavuga n'ibintu tugire n'inama dutangamo sibyo hakwiye umuhuza w'aba bantu bose bafitanye ibibazo kandi umuhuza umuntu mukuru mukuru muri famiye abantu b'abagabo bakuru baba papa baba mama kuko niba Clara kubwira ngo nasize hanze inkuru ya mbere aho kugira ngo basi bananyegere bambwira ati waretse ahubwo baza guhangana nanjye baza kunsubanya erega byanatangiye kera aravuze ngo namenye ibyabo aho kugira ngo bambe hafi n'umunde bambye ati dufashe ibintu bizajya hanze bashyira ku ruhande bashaka kunjugunya bankomanyiriza ibintu runaka kandi ibyo bintu ajyaba ngo gato ariko kakuriza gato karakuriza akanyarira jisho urakazi akanyarira jisho kajya mu jisho amarira agatakara ijisho rigatukura rero ahangaha
umuhuza abantu bakuru bakabajya hafi kabya ati ibintu bikwiye mwari incuti nimwongere muhure si ngombwa yuko yenda mukundana ariko ibi bintu burese yubahundi kuko urabona ko uwitwa Karara buri wese yubahundi Karara yamaze kubatsinda ibitego bibiri ku buso nta n'igitego banamutsindana kimwe kandi Karara asigaranye ibitego bitanu kwa kundi sinzi muri nko muri baskete kuba ikipe yabikurusha amanota atatu ariko ukaba wizeye yuko uko byagenda kose uri gutsinda na watanu cyane savuze ko hari izindi video eshanu ziramutse zigiye hanze mu buryo none tubwe bw'impanuka kose ko bibaho inkuru yazarangira umwaka utaha nk'aya mezi kandi ko kurabona yuko strategies ba Clara bari gusohoramo video ni strategy very very smart irenze ni strategy gake gake wagira ngo ni nka kwa kugira uyu muhanda tuzawubaka gutya uzahera ha mu kwa munane tuzita twubaka mu kwa cyenda ha mu kwa mbere ha umuhanda uzarangira mu kwa katana ariko ibyo byose bigaterwa impamvu nabo bazisohora umuntu aje kudefanda aje kudefanda ibintu atazi nabonye abantu bari gushinja cita kandi mu medefandire yiwe ugasanga ari ukuntu ari kuzanamo ibintu ngo inzego ngo zifate umuntu ngo yakoze amakosa uwo muntu rero muri gushinja ufite ibimenyetso arabishyira hanze kandi bimurengera nabonye ari abantu bamwe bari kujya kuri cita cyane bavuga ati cita bwo byiza wabo wicucekeye muri kino kibazo sibyo ni inshuti yawe urabizi n'umuntu bijye bivuga ko yigeze kuba na boss wawe urabizi n'umuntu ngira ngo yamubereye pare ngira ngo ntago mbyibuka neza n'umuntu wa hafi wamenyaga ngira ngo nicyo mwariye sibyo ati wakicecekeye kukiri Kigali kuri mu kibuga ati wabicecetsemo kuko cita ntago yaba ari mu mwanya mwiza wo kudefenda sabe kubera ko numundi bya defanda nta numuntu wabyumva yavuga ati bavuga bati ni inchuti ye nubundi ese uko ko krizo ko ngunkoze ikosa waza ku defanda ko aya n'aserinde wabyemera uje ku defanda usiko niyo bavuga ukuri bavuga ati ariko ase nkoyo ko kazi kuvuga iki nuko uri cita ari mu mwanya mwiza wo kuba abyihoreye akigira mu bindi bintu akivugira ibindi bintu ariko kintu kuko ikintu cyose uzavuga biragoye ko abanyarwanda bazacyumva n'abanyarwanda ubundi yaraka arimo gusubizanya n'abantu bo kuri ku Twitter avuga ati mwebwe mwirwa ku Twitter mwirwa mwihisha nta n'umuntu bazi ati wo wiki cita rero ngiye burana no kuri Imana ntago narabikubwiye kandi hano twabigarutse inshuro ntago nge nasubizana n'umuntu tutaziranye rero reka nkwereke buri ya kera najyaga numva bavuga ngo Twitter cyangwa se X aka kanya ko bayita gusa kera bavugaga Twitter ngo Twitter ngo ibaho abantu ngo bari smart ngo amakuru yaho ngo bari ngo abayizewe yego ndavugaga ngo nta nyine ngo tandukanye n'aba bango za Instagram ngo za YouTube n'iki aho Twitter sinza kakanya mu ngubu nayo imaze kuza habantu nakwita yuko bafite babanyeshyari mubaze ikibazo yeah nta murwayi wo mu mutwe usaza se eh barasaza bishatse kuvuga ko rero ushobora kuba uri kuri Twitter uri gukoresha Twitter ariko ubwenge bwawe cyangwa se IQ y'ibyo ugiye gukoreraho biri hasi nyine kera baravugaga nyine baratubishya baravugaga kandi kera warabibonaga ko ari byo ariko akenshi njye bwa mbere menya Twitter n'insikari y'abayobozi n'insikari y'abantu bakomeye amakuru rwose yizewe i Kigali habaye iki ku kibuga cy'indege hari ibi nzi uko amakonti yabo ya guverinoma ari haba akonti za ambasade ariho ziba ikibuga cy'indege konfirima ikintu kuko ari cyo urajya kuri Twitter ukareba ko ari cyo kuwamagana ariko ubu ngubu Twitter yabaye sha ni Facebook ubundi yemutse bivuze neza ubundi Facebook niyo yabaye yari imutse yaragiye ijya hari uko Facebook niho bafataga umuntu nkubakahita bafata bakahita bandika ngo rest in peace big man ukabona nase bari kwisharinga na Twitter rero nta muri umuntu w'umusa bajya kubona ngo uyu muntu ngo yakoze iki abantu bose bagutondagiye nta muri umuntu w'umusaza wakurutse
ugasanga nimba ari na ya ma video atari meza Twitter yo arayemera no urumva Elon Musk yazanye sinzi ma Twitter yemera ama video ari yo yose ubwo rero birababaje wa mugani hariho abantu bafite ishyari cyane cyane yuko YouTube nayo yinjiza ariko kuko cyitera bivuze nibyo YouTube irinjiza hakiza social media zose ntago zinjiza na hari nabatuye hanze bajya binjiza ariko usanga ari make cyane $1 nafashe make cyane 90 amafaranga atari menshi rero ntago nge mbinjira mu kazi bakora ibyo bashaka ntago nge najya guhangana nabo ngo kuki bakora ibi nabo guhangana nabo ahubwo nuko uko twakuze tuyizi ibyo byabaye ibisose ni Facebook nayo bimenye ubu ni Facebook tujye twita na Facebook pe kuko kuri Facebook no wabaga nyina abantu batari serie pe benshi batubuze batari se buriya ariko buri Instagram yo ntari buri Instagram uburyo yimereye kuva kera ntiyahindutse ya ntago yahindutse so no nese ama video najya hanze cyangwa niba Clara yemera ko ama video ari hanze nyiri kuyafata akavuga ati ringe wayafashe ati leta sinyitinya ninkenera nzajya ayo magambo ntakomeye cyane uyu mugabo watinyuka kuvuga ngo leta ntagwitinya kuri video ya Sabe na leta bihuriye hehe hari video zirindwi sibyo hari video zirindwi sibyo si zirindwi zihari Clara witubwiye uyu mugabo yagiye muri Uganda afuka yuko na leta tayitinya nimuhamagara azitaba ibyo bintu bihuriye na video ikindi kandi uyu mugabo afite nimero ya umudamu wa Sabe arayifite usundi iyo nimero we yayikoreshaga iki niba ashaka kudrapa Sabe ngamurangiza mushyire hanze kuko niwe wafashe izo video kuki utazifashe ngo uzihe umugore wa Sabe umbwate dore umugabo wawe dore nguyu uko ameze ubanza unamumenye ahubwo ugatega bisi cyangwa indege ntabwo tuzi icyo wakoresha ugenda ukajya kujya Uganda aho yagowe ntiyaba ari mu mutego ashobora no gusanga ari mu mutego bibaho asanga afite nimero yande cy'umugore wa Sabe yarabyivugiye avuze yuko ngo Sabe ngo ataragize ikintu na ya nshuti ye yahamagaye ngo igiye gukora mitasiyo yari ifite nimero ya Sabe so aho ngaho rero harimo ikibazo burya bigi uriya mugore bahaye ikiganiro yatanze amakuru uyu mugabo nawe azatanga amakuru ayo makuru yose abiri yari atandukanye ko byabereye kuri seni imwe kubera icyo ayo makuru atandukanye aho nabyo bari kuduhisha aho hantu uri kumva neza aho ntacyo bari kuduhisha kandi icyo kintu bari kuduhisha aricyo cyatugeza kumenya neza Sabe yaragize yaragambaye kubera iki izo video zirindwi zafashwe bimeze bite ubundi kuki ubu ngubu ngiye guca inyuma umugore wanjye ni urugero nguhaye ni ngombwa ngo umuntu nsangayo ajye gufata video zirindwi ntiyafata video imwe gute Clara yavuze ngo mu nzu mo imbere hari harimo kamera nyinshi kandi kantu yego umugabo yagiye guca umugore we inyuma cyangwa umugore akajya guca umugabo inyuma usibye nyirubwite wenyine iyo ahigereye nubwo ushobora guhunga ariko iyo ari abandi bantu guhunga biragoye urabyemera ubu ngubu wowe udukurikiranye cyangwa se njyewe cyangwa se Big Man waba uri ahantu muri hoteli uri kumwe n'undi mudamu hakaza undi muntu ngo ni uko ari gufata video ugahunga ukirukanka kuriya ntabwo bibaho
Nono amplis umuntu ufite amafaranga. Video ni ikintu. Amplis umuntu ufite amafaranga. Video ni ikintu ukuri kwitwara nabi ari byo video igira gaciro. Igira gaciro. Kuko nka bara sabia soka avuga ati ko semane ngo ufite igihe cyose. Urankamerera iki? Urankamerera. Wabaye iki? Kamvuga ati nk'iyo video se nkubwiye kuyikoresha iki? Iyi video yisoka bakasema amajwi twari kuvuga ati kuki mwakuyema yo. Ah no kwidiringa ukanayishura biroroshye. Biroroshye kubwira umuntu ati. Bakorana ko n'umuntu nta wafasha ubusa. Akira miliyoni. Akira miliyoni. Akira 500. Akira 500. Sibyo. Ah twigendere. Ariko ni gute ko nta mugabo uriya mudamu wari uhari ko nta mugore asabaro uhari bigenda gute bizo cyo ni ikibazo nakubaza twakibaza twese sibyo kandi iki kibazo kukibonera umuti ni ikibazo kereka bo ubwabo ne bagira ibyo batubwira warangiza ukawafashe video zirindwi ukerekana mebyiri ukerekana nebyiri warangiza ukajya ni Bugande kuki zose za rete kuki utahereye kuyikomeye mbego gahera kuyoroshya kote twese turemera nkwakoze na video ari zose woroshye kurusha izindi zisigaye niba hasigaye zo mu nzu izoso shaka kuzagurwa abahungu wenda barasegura ese nkuru zigeze nko ku mwanzi wa Sabe uri hanze y'igihugu umwe none utaza utanamenya ni nahari akahita yishyira kuri Instagram ye aka niyo yakreya Instagram akahita yita ati Sabe ukajya kubona video zose arazerekuye k'abahungu bahita bazi downloading ako kanya byagenda nta n'umunota yafata nta aka kanya rero ibi bintu birakomeza gucanga abantu birakomeza gucanga abantu ari nabwo birakomera kuko biri kugenda bigana aho rukomeye kuko niba twari twize yuko video zihari ari video Sabe yavunitse Sabe yasimbutse Sabe yasohotse mu nzu arakata cyane hari ibintu by'ibyanda hari utwaruza ati umuvandimwe yaraburije ariko niba kubwira ngo hari n'izindi muri iriya nzu hari he Instagram ikitwa kamu nyinshi cyane kamera zuzuye inzu igirwa n'iki habamo saro hakabamo n'ibyumba n'amatoilette iriya nzu ifite ngo n'igikoni mu nzu kiranze uburanga igira niba nabyumvise neza icyumba kimwe dusha na toilette n'igikoni ni ukuvuga ngo muri saro hari zaho nimba cyumba zirimo mu cyumba hari video zaho ko kwinjira mu nzu y'umuntu utabiherewe uburenganzira ari ikosa aho ngo nemwe abamugiye kwitera icyuma mu mbavu none se niba bavuga yuko wazitanze wapanze operasiyo yakundanaga na mukuru uriya muntu urumva dafite urufunguzo se bararufite biroroshye ngo biroroshye ubwo rero aho ngaho agira ikintu ukenera mu rugo ni ibintu byoroshye no kuhita umbwira ati se mpaga kinshi wanyu mani ndaje agenda ugakora icyo ushaka no kubona ko biroroshye rwose biroroshye cyane sibyo Ngiye mbagiriye inama ndi umwana kuri bo wenda ntago mbizi abenshi wenda benyabanduka ibintu mwabyihorera mubyihorere kuko ntago nakishimira kunabona uriya mugabo nubwo ntamuzara ubwa mbere umonye John bro yaravuze ngo nagatinya leta ngo yagenda akajya bamuhamagaye ajya kwisobanura ariko byonyine ni umwanya wafasha ujya kwisobanura sibyo kandi ari rigiye n'ukuri kwacu ibyo ni amagambo yefa ari rigiye n'ukuri kwacu tugera hano bakubwira icy'amategeko ateganya gusa n'ukuri kwawe ni amakosa ibyo ni byo yivugishwa ariko bigi reka nkubaze kuki se nta YouTube yo mu Rwanda yabikoreyeho kuki yabivugiye Uganda naza bivugira hano mu Rwanda ariko abantu kuki bigira ndigabo nimba aziko nta kibazo gihari nawe yabivugira mu Rwanda si byoroshye ko nk'ubu hari nk'umuntu w'umugome tukajya kubona nka video ya Sabe igihe hanze yambaye nk'ubusa hari nk'umuntu uyifite tugari nk'umuntu uyifite tukabona igihe hanze yambaye ubusa uzi igisobanuro cy'abagihari ni uko witwa Clara yajya kwisobanura ura John we nta nubwo ari kwisobanura gusa byaba ikibazo
kujoni yeye mekare wafanyiza bita. Eh Clara yego ntakibaza afite. Clara se Clara Clara we. Wanyine mama bakana bagasobanura. Ya provinze amakuru yatanze ibimenyetso byacu sibyo se. Ahubwo ujya gutega umuntu kamera niwe kibazo. Eh babyitondemo rero. Koko. Yenda kubwiza ukuri baguhamagaye ntago waza. Waza Nagatinya nagatinya. Nagatinya. Ibyo ni amagambo. Kandi adatinya. Erega uriya muntu na Safe hari ikintu baziranyeho. Sibyo? Yego. Kinakomeye cyane. Yego. Ntabwo umuntu yajya nimero z'umugore wawe mutaziranye ngo se bibaho. Wambwira iki se ahubwo ukuzikura he? Azundi ugize nimero y'umugore wanjye ntakuzi byagenda gute. Ubwo yawe yarayikuye he? Ubwo nyine waburindaye. Hari ikindi se aho mushakaho? Acuruza kenkiyo rise ngo urashaka kuza kugura sima. Ibyo bintu. Buriya hari ikintu. Njyewe nakubeshye nimero y'umugore wanjye uyifite nkajya kumva urambwira ati we namusanzwe muziranye itsoka ariko ukajya kuyishakisha atanaku. Oya. Oya dusanzwe tuzira oya ashobora kwigira ngo yenda mutaziranye sibyo ariko njye nawe turaziranye ntayo naguhaye none sanzwe uyifite ubwo ngubwo se bimeze bite ni ikibazo ariko tutaziranye kuko hari abo umuntu aziranye nabo kuva kera sibyo ariko njye nawe turaziranye none ngo mfite nimero y'umugore gute ngo ntago byakunda ntago byakunda kuko amakuru ahari bivugwa yuko muri uriya mugabo ngo yabaye n'umuhanzi buriya indirimbo narazibonye yabaye umuhanzi yandikishije inkuru ze ku bitangazamakuru ku Nyarwanda ni iki sibyo icyo gihe sabe baraziranye baraziranye ubwo rero amakuru arakomeye cyane cyakwizo bigeze mu mahina icyabaho nuko abantu babakuru ni mutitonda abantu bakuru b'ababyeyi babahuza bintu bikahita birangira ni nabyo twasoreza kandi burya umuntu w'umugabo aje akabicaza hariya murumva ntabwo mwabura kumva twasoreza hano akadusoreza aha ngaha mani barinde.